Oh baby. Ça va? Ça va. Musobyitse ryari? Kari cyane. Uko maze gutegura breakfast. Genda we nagusize mu buriri mo. Kuri. Ngo nifate breakfast. Sure. Mfite kenshi. Ati yifatira ku kazi. Cyangwa ndafata amazi. Ngende nako. Amazi genda byutse kugira ngo utegure breakfast. Come on babe. Ngwino ujye gufata breakfast. Ejo sinayifashe. So? Ejo sinzayifata. Niba umunsi udashaka kuyifata. Basi nihangarira umunsi wose. Sibyo. Ku kazi barayiduha ndakwinginze reka ngende nifatire. Bebe ubundi breakfast yo kazi birimo iki? Sure, you know I love you. Ntabwo nakwanga kurya ibiryo wantekeye. I love you. She's my boss. Hello? Yes, ma'am. Rwego, good morning. Good morning, ma'am. Ufite ikibazo ku kazi hano twabuze amadokima Yeah. kandi ari muri office yawe. Nari ndi kubitegura ntabwo ndabiprintinga. Mu kanya gato rwose ndabamaze kubyohereza kuri email bahita baprintinga. Okay, nta kibazo waba udufashije cyane kuko turabikeneye cyane abo duteye bari hano. Ya munyihanganira pe ni iminota mikeya ariko nanjye ngiye guhitanza ntabwo ndi butinde nukuri. Ya waba udufashije cyane mwakoze kandi. Ya munyihanganira gutinda. Yeah, it's fine. Yeah. She's my boss. Si nuko avuga cyangwa nuko ari we muri kuvuga. Nusi arabizi se ko wifashe basi. Uko nabayiriye. Babe, come on. Uyu ni boss wanjye. Fata breakfast wone kujya hano. Ntabwo nayifata ndakwinginze. Reka ngende. Uhera uyu munsi kugeza igihe ntazi. Ntabwo nzajya gukora breakfast. Come on. Nuzi kubera iki? Kwa ko ntayifashe uyu munsi wonyine. Basi barindi minsi yose nayifashe. Ntabwo ari ibintu bikomeye. Ndayifatira kwaza ndakwinginze. Ubu wanze gufata breakfast yanjye, ujye ufata breakfast ya Jennifer. Ha? Seriously? Come on. Simaze kubwira ko Jennifer boss wanjye. Boss wawe uvuga kuriya, boss wawe kuvugisha uri kona. Boss wawe uri kuguhamagariza isaha ngo abaduteri bageze ku kazi mbere y'amasaha y'akazi. Akubona ndi igicucu. Ibi byose ni amakosa yanjye. Nakabaye narakoze raporo zose narazitanze babifite. Wabujwe n'iki kubikora? Shu namba naje kukwitaho. Wow, wirirwa umeze. Akusumeka nkubaze. Gute wowe ugira boss umukobwa? Numukobwa n'umugore ari kubundi. No mama. No. Basi tuzajyane nawe ujye kumureba. Muri mibiki. Shu iyo amasaha y'akazi arangiye mitanza. Mubabereye boss ngende mumva kamubwira sibyo. Noneho kuva uyu munsi kugira ngo ntazongera no kurwara umutwe ko ibintu byawe by'ubwiscroll ngo boss ngo araguhamagaye mu gitondo. Nta zina ry'umukobwa nshaka kujya kubona muri telefone yawe cyangwa umugore. Nura Jennifer ushaka kumwite boss ko cyangwa whatever ibyo sinzi. Nuze ndiza mama wawe se ndiza mama wanjye bose. Ntago bindeba ko bira binjye binjya mu mutwe. Sho ndakwinyiza mbawe rugereka gufuha. Urafuhira umuntu w'umumama ufite abana bane. Harimo n'abantu tungana. She's 50 years old. Ntabwo wakwiriye gufuhira umuntu w'umukecuru. Ntabwo ari navuga ko ari n'umukecuru. Ngagenda guhereza breakfast. Genda guhereza breakfast. Sawa. Unyihanganire gusa ariko mbabarire ko gufuha. Babe, I love you. Ahandi hantu cyakora okay no kujya gusenga ubwo nibyo bintu bitatu byane bisigaye bimuze. Reka mubwire nabonye uko suzi ko buri weekend naguhamagaraga. Twabaga turi kumwe cyane. Nabonye nyine ukomeje kuba busy nguhamagara sinkubone sinzi ngo wagiye hehe ndavuga okay if the guy is busy kamuha umwanya we. So nawe barakora kuba busy ra? Nyine ubuzima bwanjye bwose bwabaye amategeko. Nyine kugera ku kazi ni saa 2. None no kugera mu rugo bimeze nko kujya ku kazi. Saa 11 n'igice ngomba kuba nagize mu rugo. Regardless of anything, haba hari jam, haba imvura yaba yaguye, haba twa dufite extra time overtime gukora ku kazi. Ibyo amategeko yo mu rugo ntabyemera.
amategeko yashyizweho nande se mu rugo ntabwo ndi kubyumva. Urabizi ko nakubwiye ko nazi inshero wanjye twaba turi kubana. Icyo ndabizi. Ni ko n'ubundi yakodeshaga inzu nanjye mfite inzu avuga se izo dépense n'izikireka tubane tugabanye iyo miruho. Ariko kuri no saa kuva yagira mu dini byose byarahindutse. Ubwo urashaka kumbwira ko sheri wawe niwe wagushyizeho izo kondisiyo? Yes. Sheri mutarana abana ngo uvuge ngo this is my wife bro, nta na promise ring yambaye. Intoki ziri empty. Yagushoboje ikizi? Kunzi ko wari umuja muri kuru, umujama ugira amahame yawe ugenderaho, yagushoboje iki? Byarantumye. Ariko burya nimba ari urukundo, nimba ari ubusazi, nimba ari yarandogesheje, wa mugani nimba yaramaye inzaratsi. I don't know. Nko mu gitondo avuye iyo duserere. Sinzi niba nusubire nibura nkanatuza abakanyikira neza. Mupfiki se nyine ntabwo uri murajya deep muri story ngo umbwire nyine bashe kumva. Ariko nyine arafuha ku rwego rudashoboka. Arafuha ku buryo niyo nsoje gutyo umukobwa ikiganza atagenda akacyoza kugira ngo yongere kugikoramo. Nyine biri ku rwego nazo. Abasheri banyu namwe niko bameze. Sinakubwira ngo ni amahirwe ufite, nakubwira ngo ni umwaku. Bo wenda icyo nakubwira cyo haba harimo amahirwe yawe. Ku rundi ruhande ni amahirwe kuko kugira umukobwa nk'uwo nguwo kwitaho nubwo wenda yafuha agakabya ariko nibura ubona ko ufite umuntu kwitaho. Kuko urugero reka ngo urugero twebwe cyangwa se wenda ngewe urugero kuri ngewe mfite girlfriend wanjye sibyo. Girlfriend wanjye uburyo tubanyemo ni ngewe upushinga, mpora mpushinga bimeze bite urumva ni nahamagaye nakoze nyine ninjye umwirukankaho. Ariko we niba ufite umukobwa nk'uwo nguwo ugufuhira ni ukuvuga ko akwitaho sibyo. Kandi hari impamvu ebyiri zishobora gutuma umukobwa agufuhira. Ashobora kuba agukunda cyane sibyo, akaba watifitiye icyizere muri we ko yagutunga wenyine. Ahandi hari igihe nanone bikabye ko burya abanyafurika hari indwara tujya tugira ntituziteho kubera ko wenda tutabashije nta n'ubushobozi bwo kujya nta bushobozi. Ariko burya gufuha nayo iyo bibaye byinshi aba ari indwara. Ndabifata ni urwo rukundo se mbifate ko ari indwara basi njye kumuvuza ko amafaranga yo kumuvuza yo ntabwo yabura. Base I don't know. Byanshanze. Gusa icyo ndi kubona cyo bro umeze nk'ubayeho muri gereza. Gereza se gusa nakugiriye inama se. Reka mbifate ko ari urukundo kugira nibura ntuzenge mbana nawe nishimye. Mbifate ko ari urukundo ariko as long as atakubangamira cyane wabana nawe kubera ko baravuga mu kinyarwanda ngo ntazibana zidakomanya amahembe sibyo. N'ubundi ntago niyo mwabana ntago muzabana ugiye kubana na marayika sibyo. Byanze bikunze afite kote itari nziza wenda nawe ufite uburyo akubona ariko akakwihangana. Okay, wowe icyo uri bukore rero ubasha kubijera. Niba adakunda abo bakobwa uko baguhamagara make sure ko ntawe uri buguhamagara. Ndabakuraho nta kibazo. Asante kabisa. Sweetheart, how are you? Are you good? Wow. Sundi kwa juu utangiye uvuye. Cyumva ni ko umuturanyi. Umuturanyi ukoreye iki? Uri mutwara sibo, uri mudugudu, uri mutekano iki? Hano haje abaturanyi bashyashya na Jean Marie, umupapa wabo rero yarambwiye ngo ngende basure tumenyane. Naho ko nawe uri papa kuzaza kudusuranga. Wow. Sinibyiza. None usigaye dusura ingo z'abageni kugira ngo wegereze umugore we utangiye kumupfurira. Ngo kusukuri icyamamare. Sumaze kuba icyamamare neza byarangiye. Ndananguye. Usigaye no mumagara no mwize. Usigaye mumagara no mwize. Shemoni.
babe nzamvuga amakosa yawe witurakara urabona ukuntu isi unarakara subiramo iki kintu wavuze ngo ngewe ndi kwiyegereza umuryango kugira ngo njye gupfugura none ndapfugura nabuze ushinzwe iki Nabuze ko iki? wumva ari bashyitse muri karitsiye wowe niwe ushinzwe kubarura abaturage bashyitse abantu baje muri karitsiye uwo mutipe twariganye yambwiye ko atuye muri iyo karitsiye rero nagiye kumusura nta bindi bintu umutipe aho mushyashya mwiza natwe bazaza kudusura kuwa gatandatu ntabwo nshaka abantu mu rugo rwanjye okay basi hazaza umugabo gusa umugore we azabireka ariko si wenda ubundi ubwo uwo mugabo yari ahari yarahari so wamuhamagaye se hanyuma ayo maparufe avuye ko mbara y'abagore ino ni parufe nshyashya dufite hariya mu cyumba ninde usigaye ugura parufe muri uru rugo nanjye nayizanye aho uzi kuki utayibonye nazanye diyo wenda wari umenyere chanel sinzi impamvu udashaka gutekereza chanel jya utuza ibintu biroroshye ibintu byose ntabwo ari ugufuha jya uciringa ubuze kwicara ahangaha nawe ngo urebe ukuntu wazubaka urugo rwawe ni muri wikendi urabyutse ugiye kureba izindi ngo z'abandi bishakaniye bimereye neza n'abageni wowe nta n'impeta nambaye ntaki turi aho ngaho ese sheri nkuzi urankunda uracyankunda urukundo rwanjye rugukiniramo wirirwa umbabaza buri munsi utahana amakosa ugenda ukoze amakosa urukundo rurashira kuri kurekera mu mpeta ukarekera mu murenge ukarekera mu bukwe ubu nitumara kubikora byo bizagenda bite niba uri kumvira nta kintu na kimwe ufite ushingiraho ukarinda umwana uko nansuzugura mu rugo rwanjye wenda ntekereza ko icyo gihe uzabyubaha byibuze ukubaha iyo mpeta byibuze ukubaha n'iyo mariage ugahera kuri kwirirwa uzerera mu ngo hano hari ikintu kimwe nakubwira nukomeza kwitwara gutyo uzagutakariza icyizere ni wowe rukundo rwanjye rwa mbere mu buzima bwanjye bwose ntawe ni umukobwa nigize nkunda ariko biri gutuma ntekereza ko rukundo atari ibintu byanjye akanya Jennifer yahise yibagirana Jennifer ni boss wanjye nshakira akandi kazi sinzasubira kwa Jennifer ikibazo iryo shyano sinzongere kuryumva muri iyi nzu kwanza ntabwo nifuza gutonga n'umukunzi wanjye sibyo I'm sorry mbabarira kuri buri kintu cyose cyabaye n'izi parfum ndakwinginze bireta bihinduka bireta bishira pe ngiye kugenda muri muno mupira noge mere neza sibyo promise me kuza kumbabarira forgive me baby genda tubanze kumbabarira genda mva bro ujya nkora iki ese byari ngombwa kutongana n'umuntu mukundana kuriya Rwego naramukunze ndamukunda cyane ndamwigarurira mva mu buzima nibereyemo ariko nawe warengeye nta kintu atagufashije nta n'ikintu atagufashije sibyo kuba yaremeye no kunyakira ngaha nta kintu ataba yakoze kwakiranga njye saho n'abaganago nari kwakwakira nuko byahuranye n'undi nuko nari ntegera ishuri nkuko se niryegereye ubu ndi kubasha kwiga amafaranga ya transport rimwe na rimwe arayama ayo ni amagambo wakwitaye ku gahinda kanjye ariko urabizi ko rimwe na rimwe ari amafaranga kwa ko batabasha kuyama ariko nta kuntu utagerageza ngo mwitwareho neza basi kwanjye nsigaye mbona uriya muhungu yarananshutse ntabwo nyishyire mu kazi kanjye ntunzwe nawe yanyicaje ahangaha ngo nyine ni ukugira ngo azajye anyereka ko atunze musaza wanjye nanjye arantunze kugira ngo ntazava ahangaha yakwimye gukora se cyangwa ubwo uri kumwima amahirwe yo kumwumva ndamwumva ariko arambabaza oya nta na rimwe yirirwa mu bagore b'abaturanyi ku kazi abagore nibo bamuhamagara abagore nizo nshuti ze ariko ayo ni amagambo wari wamwifatira ese kumufata birenze kuza ahumura amaparufe y'abandi bagore n'ukuri nk'umusore nta nubwo arakwambika impeta yahura n'abantu bagahoberana sibyo si wowe muhura gusa ahubwo iki ni ikigaragaza ko umunsi noneho muzaba mwarugezemo nta kibazo nta na kimwe kizabasha gukunda ahubwo noneho bizaba buri joro bivuze ko utabashije kunyumva nawe ntubasha kumwumva
sibyo niko wahoze wowe ibintu by'inkondo nabyize niyo mpamvu no kubikubwira utaburi kubyo ariko ndi kukubwira ibyo mbona ibyo ubona Reka ibibera tureke- utabona reka tureke urukundo sibyo ariko se mu buzima busanzwe noneho mu buzima busanzwe iki byagenze bite? hari abantu uzi babana kuri iyo Njye ntabwo nshinzwe kugenzura uko abandi bantu babanye urumva ariko se reka nkubaze nk'ubu ngiye mbaye ndi girlfriend wawe tubana cyangwa se ndi umugore wawe ukawumva ninjiye nko mu nzu ndi guhumura parufe z'abandi bantu atari parufe dusanzwe twiteranyije nawe wabifata gute subiza wabifata gute wabyorera ukavuga sheri wagiye wahoberanye n'abantu ntubimbwe mani mukaba batisi bro okay ngaho basi gabanya gufuha sibyo wumva uruhande rwe sibyo tubashe kubaho nanjye mbashe kwiga ko mbareka mubwire kandi ibi ni ibyanyuma ngiye kukubwira nta n'ikintu ushaka kurenzaho Rwego yamenye nkuzi even you nawe yakumenye nkuzi dusohotse hano dufite ukundi kuntu twabaho ntabwo wahita ishuri ryawe bivuze ko utamwihanganira ntabwo nzihanganira amafuti nahinduka nzamwihanganira ariko nibikomeza gutyo ntabwo ngiye ndi bubyangane basi gabanya nakubwiye ukuntu bimeze adahindutse ahubwo we tuzatandukana kandi azahomba sis sava umeze ute shameze neza ibintu bimeze fresh wow ndabona undishimye cyane siko kuvuga ko ari ukwi mane sinagusuye sinagize kawa nte nyumvira umuvandimwe mfite mama nawe ngararwaye ntuheruka kumusura nshuti yanjye ibintu bimaze kuba byinshi cyane pe akazi kawe kenshi nishimye mama koko iyo ntari mu rugo mba ndi mu kazi nyine sinemere kujya nande hantu njye uzi yuko ari wowe urabona ntabwo urabambaye ntabwo ndabambaye ariko urumva niwe ufite uruhare rwinshi rwo kuba uri kumwe na mama kandi uzi ko akwemera kuba agahunguka oya nihangane ko ntazamukoze isoni se ntabwo nzakocora nyine nzakora ubukwe bwiza bibibi bagenda bavuza amahoni umva nanjye nka sisa wawe nzakwambarira agakenyero hafi aho ngaho wifunze nushaka na babandi bagenda bambariye intuza nushaka nzakubitiramo n'ikota ahubwo nicyo nari naguhamagariye tu nagira nkubwire ko mfite icyo mpamagariye ufite ahubwo nanjye mfite umusheri oya ni umukobwa tumaze iminsi dukundana ariko nari nayanze kubivuga ko nabonaga bitari seriye cyane uzi serious yeah I'm serious wowe yeah man wowe yes ego kuba ndi bucura mu rugo ntibimbuza kuba nashaka wowe ugiri kubeshya amashuri yararangiye akazi keza karaboneka ryari tarambwiye rero uwo mukunzi wawe siyo mpamvu muhamagaye se ubimbwiye uri kuvuga ibintu byo gukora ugiye kumpresenta uwo mukunzi wawe ubukwe ntabwo buraba nyine ntabwo buragera aka kanya ariko tuza mu gihe cya vuba n'ubukwe buzaza ameze ate nagira ngo introduce ko mfite umukunzi ameze ate ni umukobwa mwiza I love her she loves me gusa uzaza kudusura ryari uzaza kudusura ryari what did you say uzaza kubasura ryari ni ibintu birenze wowe nande okay I'm sorry ntabwo nigeze mbikubwira gusa ndi kubana na girlfriend wanjye wawe mu nzu imwe nyine tubana mu nzu ariko ntabwo tuba mu cyumba kimwe ntabwo tuba mu cyumba kimwe listen to me ntabwo tuba mu cyumba kimwe aba mu cyumba cye nanjye nkaba mu cyumba cyanjye that's a lie no it's not a lie ni gute wambwira ngo muba mu cyumba none se iyo mushatse okay uzaze kudusura ubirebe ibyo kugira nyine se urumva hari ahantu bitabasa ayiwe maze mwarasuza akajya mu cyumba kiwe no mu cyumba kinanye nkagumi wanjye mama bibaza ibyo bintu nabyumvishe none bashatse umugore bamatabizi niyo mpamvu ngira ngo wowe uze udusure uhabone then duhita tunabibwira mama tunabipangemo ubukwe ntabwo ibyo bintu rero sinzi gusa imodoka ndabona ari fresh yo gusa imodoka gashya ikeza byataye ubwo girlfriend amubwira ko uzaza kudusura Sunday nta kibazo ntumpindurire gahunda nimba ufite n'ubukwe nimba ufite n'ibiki sinshaka kubyumva akora bizi ko ufite unyobora ibyo ngibyo urabizi nyine uzabimubwira ko ugiye gusura
petit frere wawe ntabwo azakwagira. ubwo yarapanze izindi gahunda cyakora ndaza kugerageza sibyo bro Ugerageza ko nyace mu kimwe rutaraza. ndaza kugerageza nzakubwira nze ndebe undi se wamenyetse muri telefone Oya amatsiko nakwice uziyizira. sha umva uranyikishije uranyikishije koko okay reka ngeze imbere. Usa ntugeze mu rugo? Ngeze mu rugo natize. Okay. Dev. Kaze kabisa pe? Koze cyane. Ya ngaha. Niho dusigaye tubikurikirana. Hano niho naburi. Ntuzajya ubona ahandi handi. Ndabibona n'ubu ngubu wabuze turi kumwe. Ariko nawe uri ngiye wabura pe sibyo? Nibyo birakwiye. Yabaze wicaye gutya. Ya ugomba gufata umwanya nyine ugatanga keye. Ya ni ibintu bigomba kubaho cyane pe. Sure. Wisko. Wisko atari nshakisha. Urabona ibintu mbereyemo kwende. Noneho wagira ngo mwahuye last night. Dana, ukoze iki? Muzi iki se iki? Murazana indaya muri uru rugo. Nkaho bidahagije rwose ibyo mukorera hanze. Uravuze ati nize. Nawe waje wihanitse muri shinga munono. Wiyabitse n'ibisati ibintu byo bisati ndabitura wowe. Please muri vuba. Abakijije nawe nabo. Nawe ndekuru. Hano uri umushyitsi natanga utahanze. Calm down iki. Reka ngukubitire indano ikanga ari umunsi wo kubeshya. Nta soni. Wowe washe gukora icyaha wowe. Kingana kirakwishe. Ndekura. Ntabwo ndi baby wawe. Izina ryanjye urarizi. Uyu nguyu ni sister wanjye. Suna no gwibona ko basa kwe. Nari namubwiye ngo ze hano dupanga uburyo tuzajya gusura mama. None uravuga uri kumutuka ubuso mu muryango ukoze ibiki? Sibyo bita guhena mu bakwe. Uratunguwe? Uratunguwe? Igise niwe uvugaga uje kunyereka? I'm sorry. Umuntu nyakiriza iki njyewe? Sister, I'm sorry. Seriously? I'm very sorry. Seriously? Like seriously? I can't believe this. Naribeshye. Namukubaha abantu. Just namukubaha abantu. Reba nk'ibintu bumuri. Bro, ngize drama ntabwo nazigumamo. Gusa inama yo nakugira irukana idayimoni turava mu shitani. Kandi murabeho. I'm not even coming back. Ibaze noneho. Ibaze ibiza na mama. Nuko byumva? Nanze ko mama zahanga. Abo nanishimye numvega. Ndavuga ngo tuzamwisangirayo. None ibi ngibi ukoze. Uze nidurana mama zakora iki? Ko ari umukecuru. Uzavuga ngo akagikecuru ngo niko karaye kawe ngo kambere. No, ibi ntabwo nabyizera. Please, you need to change. Ntabwo nuvuga ko ibi bintu bibaho. Look, I'm done with this drama. I don't know. Seriously, excuse me. I am his sister. Don't play with me. Nta kintu mugaruramo. Ndamugarura ko gukora iki? Nta soni. Mbabura umbwira ibintu gukora imbere y'umuryango. Uziyubaha ryari wowe? Uzi agaciro ryari? Dana. Iyi nzu urayinjiramo ari ukumaze gukira mu mutwe ibyo bibazo ufite. Kwanza sinongeye no kukubona aha ngaha.